Kilima ya mapambano wanaita Murungu ya Murungu Rujeveshi. Hapa ni komanda sekteri katire Menyeganyega. Hapa kabisa tunapiga adui mzuri sana. Tunakuwa na G3 movement ANCDH bar AFDP. Hii ni asubuhi General Abudu. Tunampiga kabisa adui mwa asubuhi tarehe 4 za mwezi ya 10. Leo siku ya 3. Hapa ni defense yake tunalunguza, hii ni ya 3. Ya pili tuliacha nyuma ngambo mubilima kule nyuma, na ya kwanza hapa kabisa tunapika na tunangai na waendelea. Tutapapika mpaka Burungu, mpaka Chichanga. Hii kabisa ni Burungu hapa chini. Nikizani mnaona Burungu hapa mbele yangu. Hii inakuwa Rujebeshi. Hii inakuwa Rujebeshi hapa chini. Hii ni defense ya 3. Sawa, sawa, merci. Radio umwe uyu munsi turi kuwa gatatu tariki enye z'ukwezi kwa 10 umwaka 2023. Tukaba twinjiye mu studio za radio nk'uko bisanzwe tuje kuganira mu bijyanye n'umutekano mu karere, cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo. Turaza tuvuga ku mirwano yabaye ku cyumweru kuwa mbere, aho ibintu bitari byoroshye, ndetse n'umunsi wo kuwa kabiri turabivuze ko mumanuka none tujye mu gihugu turiho ko ibintu byihaye byifashe. Aho mu isanduku y'igihugu mu by'ukuri mufuka watobotse, aho ikintu kijyanye na transport, nyuma yaho FPR muri za gahunda zayo zo gukenesha abaturage kwambura businesses rubanda, bagize gutya ibintu bya transport bakabishyira mu gatsiko gusa, bo bagakora bisahurira. None ikintu bita transport cyabaye ikibazo, aho abaturage basigaye babura uburyo bashobora kujya mu ngendo zabo za buri munsi. Ake byo twa byaratewe no n'igina migambi ribirya FPR, aho baje bakaza mu kintu cyo kugira ngo biharire amasoko yose mu bintu byose, bikaba birangiye byose bibaye aya proje mwigeze kumva Sankara yarimbye ngo bibaye nk'umushinga nk'umwe wa Zaire. Mu by'ukuri FPR nayo ikaba yarazanye ikintu cyo kwikubira amasoko yose, ubundi bakiba bakihaza. None bikaba birangiye byose bihananutse byikubise hasi. Ikintu bita transport cyananiranye cyane, kandi kera abantu bagishu bakijyanamo izabo nta kibazo cyari kirimo, ariko bagize gutya baziha bacyomoro. Bacho mu bakora bigura amazu muri za California. Ibyo ni byo tuzaza kureba ikintu cyateye impamvu, niye impamvu itumye ikibazo cya transport mu Rwanda ari ikibazo gikomeye, mu gihe n'ibiribwa birimo kuzamuka ku isoko. Ukabona ko ibintu bijyanye na essence ari ikibazo gikomeye cyane, agiye kugera hafi ku 2000. Birimo kwerekana ko ifaranga ry'u Rwanda ririmo kugenda rushaho guca agaciro, kandi ni mu gihe no kubeza intambara barimo zitwara amafaranga menshi cyane. Banyarwanda, Banyarwanda kazi, nyirika tunyarukire mu karere k'imirwano hariya muri Congo y'Uburasirazuba, aho umunsi wo ku cyumweru wabaye injyana kuri RDF M23. Ubwo barimo bashaka kugira ngo bajye gufata imwe mu misozi, cyane cyane ko bigaragara ko barimo gushaka kugira ngo ariko bazamuke mu misozi ya za Kicanga, ariko bikaba bibasaba kubanza kunyura ahantu bita za Kirorirwe na Nturo. Aho niho habereye imirwano navuga ngo y'injyana muntu umunsi wo ku cyumweru. Ubwo RDF yari igabye ibitero, bakaba barakuye n'uruva gusenya ubwo ikintu bita Bazalendo bakubise rwose, bakaba pelite nyinshi cyane, hapfuye abasirikare benshi cyane, kuko siri plus bavugaga bagera kuri 60 hakomeza n'abandi 50 bangahe. Abantu babiboneye hafi rwose, abanyamakuru baduhaye makuru. Twongere dushimire Bazalendo, nongere mbashimire Bazalendo aho ngaho Kirorirwe naho Nturo. Mwakoze akazi gakomeye cyane ku cyumweru, kuko mwarwanye n'imbaraga zikomeye cyane, ariko murabakubita ku buryo n'uyu munsi wa none bakirimo kuvuga i Kigali bati
ntabwo ari bazayenda twarwanye nabo kuko bari bafite imbunda zikomeye cyane. Haguye abana benshi cyane b'Abanyarwanda, haguye hakomeretse benshi. Ku munsi wo ku cyumweru rwose abantu bakomeje kuduha amakuru, twabonye amavideo, twabonye amafoto biteye ubwoba cyane, kandi kuko ni mu gihe ni bariya abana bo muri Special Force batari babona isasu riturika aho ngo bagiye gupafomingira muri Congo, ariko akaba ari intambara irimo kurwana kandi bagenda bazasigamo ubuzima mu by'ukuri. Ku cyumweru rero umuntu bita Muzalendo yari yasaze yasizwe, yavuga ati ntabwo ahantu uzahatambuka ngo uzamuke igicanga muri iriya misozi niwo gushaka u Rwanda kujyamo, kuko ni ahantu hari strategike. Ibihoro intambambaka zarimo zibera rero ahantu bitaza Kirorerwe na Nkuru, bakaba barabaye intambara yisibaniraho mu by'ukuri RDF M23 mu minsi bahuye na bikomeye umunsi wo ku cyumweru wari urimo no ku wa mbere, kandi niko byari bimeze. Kwa mbere nabwo hariya muri Rucuro ahantu bita Kinyandoni hakaba habaye intambara cyane cyane kuri axe ya Nyamwirima, hariya naho ntabwo byari byoroshye cyane. Ubwo ababonye bakomeje kubona aho barimo guhamba bamwe mu basirikare ba RDF na M23 n'abandi bagomba kujyanwa mu Rwanda, ibi byose abantu bakomeje kugenda babikurikirana. Aho hari abasirikare umunsi wo ku wa kabiri, uko wa kabiri mu rukerera binjiriye ku mupaka wa Kabuhanga baje muri ramforo, yaba ari imiti cyangwa se kurekipera n'imirambo y'abasirikare ba RDF bagomba kujyanwa mu Rwanda, kubera ko ubu batari abakongomani. Uko mwe mu 23 babashyingura hariya munsi y'igiti nk'ibisanzwe mu bya gisirikare. Akaba ari intambara zikomeye cyane, zikomeye kugenda ziba turimo kugenda tureba. Abaturage benshi cyane bahungiye, abantu baje Masisi barimo guhungira abantu bita Ingungu. Ubundi Ingungu ni ahantu hera cyane, akaba ari n'ahantu ubundi bahingaga ibirayi byinshi cyane, no kubera izi ntambara za buri munsi zisa n'izihabera mu bice byaho, bikaba bituma abaturage batarimo gukora akazi neza, ku buryo n'ikibazo cy'ibiribwa byumvikana ko kizaba ikibazo. Izi ntambara za FPR mu by'ukuri ubundi niyo mpamvu ubona bagenda bashaka no kugira ngo bicishe inzara Goma, bashaka tubera duce tweramo imyaka kugira ngo tubure amahoro, n'abo baturage bishwe n'inzara noneho bahunge bagende. Izo nazo ni muri gahunda, ni mu ntambara zindi za RDF Rwanda zo kugira abantu impunzi, noneho babandi bari bashinzwe guhingira umujyi cyane cyane hariya za Masisi naho za Rucuro hose n'iki byose, niho ubona bagende batagitinga kujyana izo ntambara kugira ngo umujyi wa Goma uhure n'ikibazo. Akaba ari ikibazo twakomeje gukurikirana rero, aho intambara rwose turimo kuvuga tuti ni inevitable aho ibintu bigeze. Urebye igipimo Abazalendo bagezeho cyo kwitanga, birumvikana ku rugamba ni ku rugamba, kuko mwabonye ko hari aho rwose Abazalendo binjiye muri defense ya RDF 23. Abantu bakurikiye mwabonye ko birumvikana nta urwana n'udakoramo, nta usangira n'udakoramo, ariko Abazalendo mu by'ukuri gupfira igihugu bafite impamvu, bafite koze y'iriya ntambara barimo. N'upfuye ku rugamba aba apfuye urupfu rwiza, urupfu rwo gupfira igihugu cyawe. Ariko nkanga turi bazi uti bari mu RDF baguye hariya babazize iki? Kumva abantu bagira mu ijana barasirwa mu masaha make cyane barwaniye hariya ku cyumweru za Kirorerwe na Nturo, akaba ari ibintu ugumya kwibaza uti izi ntambara za Paul Kagame arimo gutwara muri Congo bizagenda gute? Izi ni ntambara turimo dukurikirana cyane, kandi umuntu bita Faci icyo twaje kubona ni uko RDF ifite ikibazo gikomeye cyane. RDF ifite ikibazo gikomeye cyane kubera yuko ku manywa abantu bita Abazalendo bakipinga bizi RDF na M23, ninjoro hakaba hari Unity ya Special Force ya FARDC ikora mu operasiyo ya bucece. Yumvikana ko bari abagabo ba RDF bafite akazi gakomeye cyane, barimo barahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ukaba ubona ko mu by'ukuri n'abavuga ngo offensive izajya kuba bari abagabo bamaze gushiramo intege. Intambara turimo turayibona, Kagame nawe igitekerezo cyo kugivinga apu cyangwa kuhagarika ibikorwa bye ntabwo turimo kukibona. Nubwo Abanyamerika, Abafaransa ndetse n'Abongereza bakubongeye kumusaba kuvanamo ziriya ngabo, ariko ibi byose ukabona ko umuntu bita Felix yibitseho amakarita abiri ya nyuma Ghana na seti y'uburyo azarangiza mino ntambara.
Birumvikana rero iyo tubivuze gutyo ntabwo muba mubyumva abantu badasobanukirwa, ariko nizere kuko twagiye dukora ibiganiro mwagiye murushaho gusobanukirwa n'ukuntu iyi ntambara faci arimo ayitegura kandi iri muri gahunda ziyo n'uko abishaka. Ikintu bitumuza rero ni benshi cyane. Faci yongeye kubisubiramo aho ejo wa kabiri, aho yavuze ati ba bana banyu 40 bamaze kurangiza urugamba, bamaze kurangiza amahugurwa, ubu bagiye koherezwa mu mirongo y'urugamba, kuva ko bagiye koherezwa mu mayinite atandukanye ari mu karere k'imirwano. Ariko hagati aho ngaho ikintu bitubabaza rero ndo bo intambara bakaba bayigejejemo hagati, barimo barakora akazi gakomeye cyane. Ukabona uburyo rero umukongomani yazamuye, abakongomani bazamuye ikintu twakwita patriotisme, aho bose noneho kwinjira mu gisirikare ari devoir ya buri mukongomani, turimo turayibona. Waza rendo wareba ikintu performance zabo, nkeka ko Kagame yarwanye intambara nyinshi. Iyi ntambara ntabwo yari yakayirwanyeho, burya na zimwe yarwanye zo muri za 90 mu Rwanda ntabwo yigeze ahura n'intambara nk'izi ngizi. Intambara ziriho abaturage, abaturage kandi badashaka kuva kuri gakondo yabo. None umuntu bita Felix ejo akaba yarabwiye ati baturage ba Congo, rubyiruko ntimugomba kuzemera ubutaka bwanyu bugenda. Iki ni ikintu gikomeye ati niyo mpamvu bari abajene 40 bagiye kujya ku 40 y'urugamba kugira ngo bace ku gasuzuguro k'umuntu ushaka kuza batwara ubutaka. Bikaba ari ikibazo gikomeye cyane, kandi koko ibintu Kagame yigeze kuvugira muri West avuga ngo kivungo n'iy'u Rwanda n'ibiki byose biriya, uretse kuba wasara ukavuga ibintu nka biriya, hariya ahantu uwo twita kavukire hariya hantu avuga ni bariya abo bita abahunde nibo bakavukire bahariya hantu, aho ba Rwandafone majority yabo benshi baho gihungiye mu 1993 bari abagogwe benshi bagira 1993 basanga bari bagiye mu 1999 bitavuga ko nta batutsi bari batuye muri Congo bari bahari, ko bari bake cyane bake cyane. Ariko ikigaragara cyo nuko mu by'ukuri ibyo Kagame bavuga ntabwo ariyo objectif. Objectif ni ukugira ngo ageze abampatsi bihugu ba imperialiste ahantu bita irubaya hariya muri Masisi, kugira ngo bagere mu iwabo wa Dikota ya Wakorta aho bita capitale mondiale Dikota. Aho niho Kagame ubundi ashaka biriya by'abatutsi ni nonsense bwabeshya, ahubwo ashaka kubicisha akazabamarisha. We yagize n'Imana andi moko yabica akabamara kugira ngo abone uko yambuka avuga ngo agiye gusova abo batutsi, ni nawe unabikora kugira ngo abigire urwitwazo. Ariko mu by'ukuri gahunda ziwe ni ukugeza aba imperialiste muri capitale internationale di Corta irubaya. Aho hantu Fitch nawe akaba yaravuze ati wazarendo umutu yabo hafi rwose muramenye, ntihazajya umuntu binjirana kubwo butunzi bwa Congo, kubera yuko mu butunzi bwanyu ntabwo ari ubwa Kagame na famiye ye na clique bakorana n'ariya mabandi y'aba imperialiste bakorana. Akaba ari ibintu turimo kugenda tureba bikomeye cyane mu by'ukuri. Byiza intambara byatangiye byitwa ukundi ngingo muribuka ya 23 bwa mbere RDF bagera ahantu bita hariya za Kicanga, muri ku kuntu bavugaga rwose ngo bahagaze jenoside. Jenoside ukavuga se jenoside yabaye ni iyi, ahubwo habaye amahirwe mu by'ukuri bari abatutsi. Kagame yari afite gahunda yo kuzabarimarima kugira ngo abone urwitwazo. Muzi ko baje guhungira ahantu bita hariya ku bapadiri aho bita kuri monastere, ndakeka ariho bita Mukoto, ushari Mukoto. Abantu bahabona ahantu heza cyane, bari abapadiri bafite ibigo byiza cyane biri hafi y'ikiyaga gihari rwose, ahantu heza cyane. Ndumva ntibuka niho abatutsi bose bari barahungiye kugeza igihe RDF na 23 bahageze bakabatwara, nta bigeze agira icyo bakoraho. Iki ni igitego Congo yatsinze kubera ko Kagame ishobora kugira ngo bace muri humye bariya abantu bose babarimbagure. Nuko amakuru yasohokeye igihe tugumye kubyamagana no kwararita Congo kugomba kwitondera uwo mutego nk'uko bawuteze Habyarimana. Nabyuka ko muri za 90 ubwo Kagame yashobora gutera ya ntambara bisi ya Robiti, nta mpamvu yagombaga gutuma atera kubera ko bari harimo ibintu byinshi cyane bashyizeho zone tampo. Yoheje abakomando biwe bajya ahantu bita mu Bigogwe batemagura y'abagogwe, arangije aratera yitwa agenda avuga ko ariyo mpamvu itumye atera kubera ko bishe abatutsi. Ariko mu by'ukuri niwe
wari wabishe kugira ngo abone impamvu y'igitero ari buze gukora. Ibi nk'uko twavuga tuti no muri Congo nibyo yashatse kubakora, ariko mu by'ukuri bakaba barabonye aya makuru kugira ngo tuvuga ngo zitambara za kagame muzana mugura kubera ikintu twita tekinoloji yaje, kubera ko amakuru akenshi na kenshi bayabonera igihe. Izi ni intambara rero Kagame zamugoye cyane mu by'ukuri. Ubona izi ntambara zose zaguyemo abana benshi cyane b'Abanyarwanda. Hari ababyeyi rero baduhamagara bati abana bacu baragiye barimo barapfa, hari abashobora kugaruka amahoro. Muribuka ubwa mbere ashaka gupasura ngo agiye ahantu bita Rubaya, icyo gihe yari haje special force bagira nko mu gihumbi. Nawe icyo indege za Skoy zabakoze zaraba ari marimye niko umwe ku mibare barengaga 180 bishwe icyo gihe. Abo ni abana ba Rwanda, nta mwana wa Kagame cyangwa wa James kaba ari bo burimo. Kakanyo tukaba turimo tubona none intambara irimo kugenda ihindura isura, aho abantu bazarendo bakomeje kuba benshi cyane kandi bahagaze ku rugamba neza cyane cyane iriya Masisi akaba ariho ruzingiye. Urabona ko no ku hariya za Kibumba cyane cyane hariya muri Nyiragongo naho bareba na ingwe igihe icyo ari cyo cyose bizongera bigaturika. Ibi byose bikaba bigaragara ko ya ntambara tuvuga karundura iri hafi kuza. Ukaba mwarabonye ko wahoze ari perezida wa Tanzania ariwe Kikwete wa wundi wigeze kubwira Kagame ati wakomeje kumvikana na FDLR, Kagame ati nzamutegera ahantu mukubite agafuni. Yagize gutya aba agiye guhura n'umuntu bita Faci kugira ngo baganire ku kibazo cya Congo n'uburyo SADC igomba kohereza ingabo. Nkuko mubizi rero uriya perezida wahoze perezida wa Tanzania Kikwete muri SADC akaba ashinzwe ariwe mujyanama mu by'umutekano mu bya gisirikare byumvikana, akaba yagiye kuganira na Faci kugira ngo barebe uburyo SADC yazinjira muri Congo. Ibi byose bimwe bikeka ko ya ntambara mu by'ukuri irahari, intambara iri ubuza. Ariko ibi byose ukabona ko ukavuga uti nimba Kagame na RDF yo atarashoboye gusinsura ba wazalendo umunsi FARDC yatangije ama operasiyo bakashyira ku kadomo bya biriya bya CCF barimo, bizagenda gute ko wazalendo bariya Amavubi aho bana tugitinya gupfa kandi mu gihe barimo barwanira gakondo yabo? Twari ibyo tubona rero ko mu by'ukuri izi ntambara za Paul Kagame zitamugendekeye neza, kuko mu mibare yarakoze map yari yarakoze mu by'ukuri nta hantu yari igeze ateganya mu bazarendo. Yari azi ko bariya ba yavi bose yabakubise abagore beza n'amafaranga bikarangira bazamwihera goma, ubundi ubu yagahambuka rwose nta no kurwana n'iki. No kubona ko ikintu bita bazarendo baje guhindura kuba irema katarizeri mu kunaniza gahunda za Paul Kagame, akabaka kanya rwose ari mu gihombo gikomeye cyane cyatangiye no kugaragaza ingaruka mu Rwanda. Izi ntambara nizo zatumye batangiye kugenda bamufatira ambarigo nubwo batabivuga, ariko ibintu ntabwo bimeze neza. Ukaba mwabonye ko mu by'ukuri mu kigega cya leta nta kigenda, ukabona ko ubukene nabwo ni ibindi bibazo bikomeye cyane, kuko intambara irahenda. Mu mwaka n'icyo wasize barimo barwana gutunga troupes zingana kuriya muri logistique n'ibintu bihenze cyane, rero ni amafaranga ya buri munsi. Kandi ubundi objectif bari bafite bumva ko ari ukwezi kumwe amezi abiri bakabageza Rubaya bakarwanya izo ntambara byibuze mu bacukura za koruta banabona amafaranga yo gukora ibyo byose kugura izo ntwaro n'ibiki. Ariko icyo kibazo urimo kubona rero ahubwo mu minsi iri imbere ibya Kigali muzabibona, nk'uko nahoze mbibabwira umuntu bita Felix akaba nk'uko yabisezeranyije Kagame ati Bwana Kagame niba ugiye gutera Congo nakumenyesha ko ugiye kwiyahura burya sibuno. Nibyo ntacyo yamubeshyeho. Kagame yaza kuba ari umuntu w'umugabo ngira ngo akagombye kuvuga ati gamagarikire hano umugabo yanzishije imbaraga, ariko ikigaragara cyo yanze kuva ku izima, ariko ko agenda akomeza guperisevera muri ereri tukaba tubona ko ariko rwose agenda yambara ubusa. Nk'uko bayivuze bati uko inkende igenda izamuka mu giti niko igenda irushaho kugenda igaragaza ubwambure bwayo. Ukabona ko na Kagame na DF yiwe mu by'ukuri mu izi ntambara za Congo ni ibibazo bikomeye cyane, kandi byanze bikunze bitazasiga amahoro ubutegetsi bwa Paul Kagame. Byanze bikunze arimo arwana, arimo mu cyo twakwita ngo ni survival, arimo
arwana no kurokoka kubera yuko ibi byose kandi niwe wabyikoreye. Ibi byose bikaba tubibona ko Ngoma Kagame mu by'ukuri nkuko abajya mu ndagu z'amagane babivuze, ibi byose ubona ko wagira ngo Kagame arimo arashyira mu bikorwa ibyo izo ndagu z'amagane cyangwa za nyirabiyoro zavugaga. Mu by'ukuri hari abantu batabyemeye, ariko ugiye kureba ukuntu byavuzwe urabona ko byose ariko bigenda biza, kandi nta na kimwe cyiza kibusanya n'ikindi. Tukaba tuvuga tuti rero intambara zirubuza, turazikurikirana, hari byinshi tudashobora kuvugira hano, ariko mu by'ukuri nuko umuntu adashobora kumenya ngo ni ryari umunsi ni uwuhe bimeze gute, ariko ikigaragara cyo ni kimwe, ni uko keretse wenda Kagame nagira gutya agatera guma akayifata, hari ikintu byahinduraho akazazayifatisha iki. Ibi nabyo nibyo tugomba kwicara tukareba. Nkuko njya mbabwira, narabwize intambara zigitangira nti buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa akamanika amaboko agasaba uwo barwanaga imbabazi. Nkuko biba mubizi rero Kagame n'ikigwari, niyo kuraje ntiyayigira, yahisemo kumya koreka abana ba Rwanda. Urebye uyu munsi, umunsi wo kuwa kabiri muri biriya bice bya Nyamwirima, bakaba biriwe bashyingura bamwe mu bana baguye muri axe ya za Rutshuro. Ubwo rero abaguye hariya za Kiroriwe nabo ukuna kubwira harashwe bagera mu ijana, ariko bari bapfuye bagera muri 60. Aho n'izo nkomere nazo ntabwo ari inkomere mu by'ukuri, abarimo n'abapfuye bameze nk'abo nabo bapfuye. Ni intambara zo zaba zikomeye cyane kandi zanakomejemo kuwa mbere, birimo kugaragara ko mu by'ukuri izi ntambara zirimo gutwara abana ba Rwanda. Aho nzira ngo mvuge nti bariya abana bose rero majyana muri Congo kugira ngo bamugeze ku mabuye ya koruta, bafite ababyeyi, kandi ikibabaje ni uko ukomerekeye ku rugamba bahita bamudemobiliza, bazajya i Masaka barebe abatemo bo bahuzuye uburyo babayeho. Akaba ari intambara ubona ko Kagame yashatse kuzana mu ntambara z'amoko, ariko muri Congo ntabwo bizakunda mu by'ukuri, kubera yuko muri Congo hari amoko 450, ariko akaba mu by'ukuri aricyo kintu ashatse kuriho kugira ngo arebe ko yagumya kuvoma umutungo wa Congo yavomye imyaka 40 ingahe, ariko akaba harabonetse umupatriote Faci akaza aje guhindura ibintu akavuga ati ntabwo bizakunda igihe cyose nzaba ngihumeka. Ibi byose akaba ari intambara dukomeza gukurikirana cyane, kandi mu minsi iri imbere bizaba bishyushye. Nongere nshimire Wazalendo bayobozi babo, ubutumwa mwanyohereje bwangezeho nyuma y'intambara ikomeye mwari muvuyemo ku cyumweru. Narabonye rwose amavideo, narabonye amafoto, narabonye muri bacapa, mwarabakubise rwose kabisa ku buryo bushimishije cyane. Nkeka ko n'uyu munsi banone iyo rinya yanyu RDF itazapfa kongera kushaka kuyimeneramo uko yishakiye. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri aho byerekeze, impamvu tuba tubabwira ngo igihe cyose mufite amakuru mujye mutwohereza kuri radiyo y'ubumwe tuyasangize isi yose. Tugaruke mu Rwanda rero, mu Rwanda naho ibintu ntabwo bimeze neza. Muri rura bati umuturage ufite imodoka nta kuntu ugomba kuva mu Ruhengeri ngo unyure kuri ku cyapa usange abaturage babuze imodoka zibazana i Kigali ngo wikomereze. Hari ikibazo cy'amabisi, mwibuka ko mu mezi nk'arindwi ashize babeshye ngo hari bisi 400 ngo zizaza, haza eshatu gusa. Akaba ari ikibazo gikomeye cyo gutwara abantu mu ntara ndetse no mu mujyi. Niba bigeze aho rurivuga ngo umuturage nta kuntu yava icyangwa mu modoka wenyine ngo cyangwa ave i Bugesera cyangwa icyuma mu modoka wenyine ngo kandi aciye ku bantu bari ku mirongo ngo agomba guhari ifite abantu, bigaragara ko mu minsi iri imbere azajya bashyiraho baja polisi bagafata umuntu wese urimo kwitwa ari mu modoka we wenyine. Ariko ibyo byose akabivuga se ko tutari abakomunisti ngo tuvuge ko imodoka atari z'umuntu, ibintu atari by'umuntu, ibintu byose ari ibya leta. Muribuka birukana amabisi y'abaturage yarekoraga mu mihanda hariya hose, bashyiramo biriya bintu byo kuvuga ngo bahereze isoko umuntu umwe, bagashyiramo abantu babo mu gatsiko cyangwa abo basangira nabo. Ibi nibyo byaje kwica business. Ndibuka nk'abavanywemo bisi zabo bagashyiramo iza z'umuhungu wa Kagame ari we Cyomoro. Nkeka ko mu by'ukuri bisi zikenewe uno munsi zingana n'amafaranga Cyomoro agiye kugura inzu muri California miliyoni 10 z'amadolari,
narabaze nsanga harimo bisi hafi 240. None se niba ufite bisi zikora yewe utikoniye ugakora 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 ugafata miliyoni 10 z'idolari arizo miliyari 10 ukajya kwigurira inzu, kandi burya imodoka nazo ni kimwe n'inka. Ntabwo ushobora gukama inka utayigaburira utayiha amazi, ntabwo bishoboka. Izo modoka nazo zaramukamiye, arakamara akamara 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 yigira kwigurira inzu, ukabona ko babura izisimbura cyangwa izo bongeramo, abaturage bariyongera. Ukabona ko bose kandi niko bakora, bari bose bafite ariya ma agency kubera FPR ibiryamo n'abandi baryamo, usanga mu by'ukuri badasigaye no kuzasimbura bisi zindi. Kwibutsa igihugu nk'u Rwanda gitanga miliyoni 100 muri Arsenal z'amayero, zigatanga miliyoni 100 muri Paris Saint-Germain z'amayero, babura gute miliyoni 100 zo gushora mu mabisi? Bereka ko bya bintu ari ubwesikoro, kandi ariho tuza twaho tuti ese Kagame ko afite miliyoni 600 kuri konti z'amadolari, kuki atafatamo 100 ngo aze akemure ikibazo cya transport? Bikwiye ko ari ikibazo cyakomeye. Rero niba na Rura yavuze ngo nta kuntu umuntu yava mu Ruhengeri asize abaturage bari ku murongo utabahaye lift, bikwereka ko iyi kibazo cyananiranye, ikibazo cyananiranye. Kandi ibi byose ni ya policies za mu gatsiko abantu b'amabandi gusa, bo bareba inyungu zabo, buri wese akazana akantu gashya kevanamo abandi abantu bari basanzwe bakora nta kibazo bafite, bavana mu mihanda imodoka zabo zirangirika barazibagurisha cyangwa abandi zibapfana ubusa. None uyu munsi banone bamwe barasaba abantu ngo bazane, noneho n'imodoka wiguriye ntugomba kwigenamo wenyine. Bene icyo bishatse kuvuga navuze gutya ngo nta kuntu wava mu Ruhengeri, bizaba nk'itegeko nutabikora bavuge kurwanya gahunda za leta. Urumva ko rero mu by'ukuri ibyo tubabwira ngo ingoma ya FPR imenajegajega, kandi koko ibyo twari babwiraga ngo izi ntambara za Kongo yishoyemo natavamo Abanyamerika icyo bazamukora bazakibona. Yihaye gusuzugura Abanyamerika kuri kesi ya process Abagina, yasuzugura Abanyamerika amubwira bati vanamo ingabo zawe muri Kongo, ariko ukabona ko mu gihe batari batangiye no kumufatira mbarigo ku buryo bweruye, ukabona ko ibibazo byatangiye kuba byinshi cyane mu gihugu. Nkaba mbona ko ari ikibazo gikomeye cyane. Rero mu by'ukuri abantu batangiye no gusaba abaturage ngo bahinge byinshi, ubu basigaye bajya kuvana ibirayi muri Marawi. Tekereza u Rwanda rujya kuvana ibirayi muri Marawi. Muribuka mu myaka yashize ubwo abaturage bahingaga ibirayi byinshi mu za Ruhengeri Gisenyi, bababuzaga kubisarura ngo biborere mu murima bahombe, muri ya gahunda ya FPR yo gukenesha abakene kugira ngo ishobore abantu bose kugira ngo ishobore kubakontrola. Nabyo bakoze muri transport, bazambura abantu babikoraga babungu bagiza kugira ngo bakontrole ifaranga ryose mu gihugu. None reba bakora ya mabandi Evode yavuze yitwaje imbunda ayoboye igihugu, bose bakora bikoreramo, ntihagire n'uwibuka ko udashobora gukama iyo utagaburira. Ibi byose ukabona ko mu gihugu cyacu mu by'ukuri ibintu bimeze nabi kene ni bwose ahantu hose muri domaine zose, kandi ukabona ko noneho bigiye gukomezamo. Ese mwibuze kwibaza kuti kutavuze ku kibazo cya Businge. Businge rero ya buriya kuva kera rwose, kambanda niba ajya kuvuga ati Businge ni umuswa no kuva kera, ariko ibintu bugira kabiri kabiri ku mugabo buriya aba ari ikibazo gikomeye cyane. Abagabo njye mbabwira ngo abagabo ba Kigali najye mbabwira ngo ibya FPR mwihangane, ni ikibazo cy'igihe, is the matter of the time. Ibyo twifuza gukora bo bazabidukorera. Businge bagize gutya ngo burya ngo umuntu ryarye imwe n'indyamirizi, burya FPR ngo niyo ngo ujye imenya ko ifite amanyanga menshi cyane ngo yo kubeshya bakagera ku byo bashaka kugeraho, bagashukisha abazungu abo bakobwa n'iki byose. Ariko icyaje kugaragara ni uko umugabo bamubeshye bati uko bamubeshye bati ngwino rwose umuntu ushaka kuza gushora imari, ubundi bakamujyana ahantu bakamuha ku mivinyo ihenze iryoshye cyane, ubundi batangira kubona ko gatangiye kumugira hahandi nyine, bagatangira kumubaza ubundi mugabo si ukuvuga ukagira ngo bari bamutereje ibitega. Ariko byose mu by'ukuri kwereka ko si uko bakora ibyo batazi, muri FPR ibyo bakora bizi ko igihe kizagera bakazishyura, kandi ukuri kose barakuza. Ariko ibi byose kandi byo tukaba tukavuga ngo ibintu yakoze ni ibintu bikomeye cyane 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 ku ririya shyaka ririho ya conservateur,
bigaragara ko ririya shyaka ry'abakozi Labour Party byanze bikunze iyi ni ikesi bazazamukiraho ku buryo manda itaha ntayo bazabona byanze bikunze mu by'ukuri rero umuntu bita Busingye akaba akubitiye mu ivi rwose iriya guverinoma y'Ubwongereza ndetse na Kigali itiretse muri za diru za miliyoni 300 z'impunzi zagombaga kujya mu Rwanda hari n'amafaranga bari batwitiye bazi ko bazarya ariko bikaba bikomeje kuza noneho byivanga bimenekamo mwarabibonye ko mu by'ukuri niho bavuga ngo iby'Imana buriya bigenda byikora ariko tugaho tuvuga tuti rero mu Rwanda diplomasi yarapfuye amafaranga ntayo byabananiye nta gihe tutabagira inama bariya abagabo baranga bihagararaho ngo nibitangaza ngo bigenze gute ariko nyamvuga ngo Kagame yanze imishyikirano hari igihe azayishaka atakiyibona ukabona ko ibintu bikomeye aho bigeze ntagaruriro abakaba ngaho buri munsi ngaho nkababwira ngo igihugu cy'u Rwanda twagize ikibazo aho dufite abajenerali b'ibigwari tukagira abakoloneli b'ibigwari tukagira abamajoro b'ibigwari badashobora kurokora igihugu iki gihugu cyagiye cyinjiye mu intambara mu bibazo abantu babireba ariko bakagumya muri cya kintu cya munyangire cya kintu cya kana ka mama ibi byose rero bakaba arizo uwo musaruro mutangiye kubona wa FPR kwikubira kwiharira kurera mu mafamiye gusa abandi bakabigizayo ngo bakeka ko iyo ucunze amafaranga akaba ari wowe uyafitiwe wenyine abandi bose ubakontrola ariko biringagije yuko iyo ukenesheje abandi nawe ukeneye kugiraho kuko niba ucuruza abandi babakenesheje ninde uzaza kukugurira nibyo bibazo rero mubona ko ibyo muri FPR bicuramye bikaba bitangiye kugenda byigaragaza ariho mvuga ngo iki ni ikimenyetso cy'ihirima n'irangira ry'ingoma ya FPR mu by'ukuri akaba ngaho bavuga ngo abandi bana mu bindi bihugu bagira abajenerali bazi gutekereza bakagira abakoloneli bazi gutekereza n'amajoro bazi gutekereza ariko uyu munsi ubona nkaba nkikomeje kuvuga ngo bajenerali bakoloneli bamajoro n'abakapiteni biga buriya ashobora guhindura ibintu Ibrahim Traore afite ni kapiteni imyaka 33 ariko ari wacu ngo nibifobagane niko Kagame yavuze akaba ari icyo dufite rero aho dufite paroma y'ibiragi sena y'ibiragi akaba bose tukaba tuvuga ngo iminsi ikona ingwe kandi ibi byose aba bari mu myanya ifata ibyemezo hari ibyo bazasobanurira abanyarwanda nkunda kuvuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nongere mbwira abanyarwanda aho kuba imbwa wabimva kandi aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare umunsi umwe muhaguruke murwanirire gakondo yanyu kubera ko aharimo kwerekeza nihabe ntabwo ari imikino ibintu birakomeye ibi turimo turabibona gutya biri hariya hakurya ariko n'ibishiftinga bikaza iwacu ndabamenyesha yuko buri munyarwanda wese azabihomberamo kandi buri munyarwanda wese azishyura fagitire aho nkabavuga ngo abo bose bari mu myanya ifata ibyemezo hari icyo bazabwira rubanda nk'uko bisanzwe rero nari kumwe nanjye Francois mutuye mu ngo ku buyobozi bwa radiyo ubumwe ni bya biganiro bigufiya tuba dukoze tunatinze kubera tubifatanya n'amakarito ubu tuba turi mu kazi ariko tukavuga ngo uko bigenda kose urugamba tugomba kurufatanya n'ibyo byose tuba dukora ntimukajye mwibagirwa rero gukora like and share kandi mugakora na subscribe ariko ntimwibagirwe no gusigaho comment mugira ibyo mutwunguramo inama ndetse munatubwira uburyo twagumya kubakora ibiganiro byiza cyane cyane ko muzi ko radiyo ubumwe ni radiyo ya revolution ni radiyo mu by'ukuri ibarebera nayita ngo ni ijisho rihora ricunze kandi tubikora neza cyane murabizi rero ko mudahari natwe tutaba duhari niyo mpamvu tuvuga ngo kuri radiyo ubumwe turabakunda murakoze. Thank you.